Mwari kwacu abantu benshi batumenye mu buryo bwihuse batumenya kubijyanye n'ama design. Nekereza ko umwari kwacu wimbitse nuko design yose washaka turayigukorera. Urana ari umuntu ufite iyerekwa runaka cyangwa se vision muri we y'ikintu runaka. Twebwe yaje katubwira ati ndashaka wenda unkorera imodoka. Ngiye kugurira umugore wanjye imodoka kandi iyo modoka imeze gutya kayinyereka. Iyo maje kuyibona icyo nkora ni ugufata ya modoka ye nkayivana ishusho yayo akaba ariyo dushyira kuri ya keke kugira ngo na ya gift agiye kumuha y'imodoka ibihuye na ya keke. So rero byahise kubera ama design y'umwihariko byatumye Peter's Bakers wenda hanze imenyekana abantu barayikunda kubera ko twuzuza ibyifuzo by'abakiriya kuri design ntekereza ko ntagaruka kwivuga ibyiza ariko kuri design ntekereza ko ku mwanya mwiza mu Rwanda duhagaze neza. Duhagaze neza kuko icya mbere ibyo dukora twarabyize, icya kabiri ibyo dukora turabikunda. Tuvuga ubundi iyo ukora ibintu ari passion yawe ubikora neza. Habagaho ikibazo cy'uko gushushanya ugasanga keke kuyishyiraho ifoto n'ibintu bigoranye. Bajya no kubikora bikaba ngombwa gufata urugendo ukajya Uganda kuko henshi niho byavaga cyangwa se muri China. Ibyo byari ikibazo gikomeye. Iyo byazaga bigoranye kandi bikaza bitanameze neza. Byanaza bikaba ngombwa ko biza guca muri printer. Guca muri printer urumva ikintu cyaciye muri printer kikajya out. Byabaga ari ikibazo. Kuko ikintu cyaribwa cyaciye muri printer ugishyize kuri keke iribwa ugasanga ni ikibazo. Rero njyewe ndicara ndatekereza ariko iki kibazo cyakemuka gute. Icya mbere cyo Uganda ari imaze gufunga imiryango nta kintu kikivayo. Ku China nawo ku kintu kugiraho bitinze. Ndicara ndavuga ni mfasha abana bize kunyundo urabona ko ari ishuri ry'ubugeni abana biga gushushanya mfata abo bana ndabicaza turaganira mbere ku buryo bavangavanga amafudukara kara ziribwa kamaje kubimenya ikibazo cyo gushushanya urumva ko umwana azi gushushanya azi no kuvanga ya marange biroroha cyane ubu ngubu rero mu minota 45 cyase mu isaha imwe umaje kubona ifoto yawe dukoresheje intoki dukoresheje na ya fudukara icyo kibazo rero twese tugikemura